Shimbe rukundo rao Rukundo rukundo we bariri imba Barati mnyati lia nini teka ryose Uwe naburi inero nini chirizo cho Niko mbe guraho Kusaru tindi rukundo rashoboy Dere waranzu tanyi miryango Utanyi nyana niyayo Uteru tawabari yuna tsemba Wimi ngo mutano rwanye Ahalje gwa ni watozu da hotoye Ngo nkuvuze nabi umakanye gusa nkuviri muzi uyu munsi rwose narenze inkanda nshobora kuva kumenya umutwe ndabizi cyangwa ukangira kumasha ndakuzi ngo nuko nakuvuze kumbo ntacyo nkusigira inyuma uyu munsi cyewe mbega niko mbere uraho niko ngira nkubaze uri iki mu byukuri urinde cyumbwiza ukuri nyakugira imana mbwira uri icyo urinde rukundo Ese ko wanjujubije imyaka ibihumbi nta mutaga utaha utagaraguye naka nta bugingo butakugeze mutindi ariko amabi yawe aruta amagara yanjye uwakuma nka mu madacika tukajya imbizi maze nkareba wenda nakwivuna nkatuza nkaramira yandi magana washegeshe cyanya kugira imana mbwira uri icyo urinde rukundo kumaze kundambira dukundu iki cyangwa abadi nijye wibeshye inyito nitiranye urukundo n'irari agahararo kwivuza n'ibindi ariko se nabo urwenge bigezaho murenzi nyensi na Yohana w'Imana dativa na Petero bose bapfuye urwanje niko rukuke mbwira ubu iby'imyaka warabitaye hatutagufite rwose ubanye nawe nanjye ngubanye nawe uko wabase ntiyiburira dore buracyari na sumubyara nyirasenge cyangwa se nyina umubyara ko mu guhumbya impanga hariya hamwe n'uwakabaye akarorero yewe yewe kandi se urukundo badi sinzi niba ntaribeshye cyangwa se ntarabeshwe mu mabyiruka gusa ndabona ibi ntabyo badi oya twarareranywe ntigikanga kwifata ntibikiramba kubaha ntibigikenewe gutegereza byo biragatabwa upfa kuba ufite ibikoresho cyangwa itanura rirabye indi mamagana njye niko gutafite ihonda ntiwarugonda atagize imena kurusha ijambo ofisi n'ikoti bitanga ijambo bigiye kubona niba ufite ijambo iteka ngo ndagukunda idafite ikintu o ni umuyango utagira ukusa ariko rukundo we Mwira ukundi kuraza rwa ntambi wibaza cyane imitima ni myinshi kese mama nkunde ndamugenera iki irye y'amaso iyo utazi tisi ibirenge maze kugaba isambu maze bwake kare cyane disi utarica n'umwako bakakwibutsa ko uri umutindi umutindi utagira ukwasa kandi imbere yaho uri umukunzi uyu igitangaza isi itamenye koko mbese nirwo rukundo bavuze banditse baririmbye basize nabonye nagushushanya baratangiye gushushanya mbega abahanga bose baruvuzeho ariko se nshaka kumenya uri iki urinde ko bakuvuze ko nta niko mbwira cyangwa n'inyoto twahayirari n'ibindi biburagasa n'ibyose gusa rukundo nyumva unyibutse neza ngo uri icyo urinde nubwo turi kuganira abasizi cyane babivuze neza bamwe barwita amagare dore ko baheka magana imbere n'inyuma rwose ntawo basize umwanga cyane agize turukundo ndikongere ubanza we yaravuga urukundo ruzima ukiba mutsinda aho yabivugiye none se bandi urwo rutindi kasere rw'urukundo baririmba bavuga bandika bandikatiki ni gatiki bararusiga ariko ntirunyurwa no gusiga yewe barasiga ariko ka butindi ntiyumva bararuririmba ariko nabyo ntacyo bimara abo rumara niyo magana cyo urutindi rukundo uri iki cyo mbwira kigaragaze vubone gashahurwe umbabarire se nkututse ariko nawe ariko gira imwe rwose kabura ubugingo yewe badi aho banza ntaribeshye urwo rutindi rukaba wenda ari urugingo cyangwa se ari akagingo nk'izindi zose cyangwa uruvu rwose nyine nk'izindi zose rero niba ari ibyo ngibyo rugira rwose ndemeruma kandi kuko akamfite ubanza karapfuye cyangwa katacyumvwa n'umwe rwose umugani w'abazungu ni piyesi dore shanje nyagasani ndemera cyo ngabira rugira wenda nanjye nazanzamuka ndakwinginze rwose rutindi ngo icyo zina ni uwumira bunguri ngo kumwimariramo nicyo cyaha ushumwe maze nawe uzambwira n'uwabigerageje ntiyaramutse bwake disi rumusogota ubuzima bwe bujya mu mage ngo yarazi ko rukunda akeneye uruhu n'uruhande kumba icyo akunda n'ubute n'uburyarya njye rero ndaguhaza ugenda ubata abandi reka ntegereze wenda mwene wanyu azaza azanye urukundo wenda gusage maze kukuburira uburyo rukundo turaganiriye ntunsubije ndabizi nteze iminsi ngo nakuvuze ntacyo utakoze narabibonye harya ngo ntawumenyera kabi cyo uzaza unsura ubu naramenyeye
gusa uzaze wivuga menye ngo urinde buri kiburizi cy'uturukahe. Maze rero urukundo kagira urukundo n'umutima ukunda urukundo tuzasubira.